Well, hello, my beautiful people. Oh, hello, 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 guys. Muze tube tuganira. Muze tube tuganira. Ku bibazo birimo byugarije urubyiruko. Muze tube tuganira ku bibazo turimo ndimo ndumva no hanze. Okay, soundi ndumva imeze neza cyane. So, muze rero tube tuganira ku bibazo biri hano hanze, ku bintu birimo biragenda bivugwa ku mbuga nkoranyambaga, yaba ibiri byo n'ibitari byo. Instagram banyiruka ugera mbangira ngo tube tuganira. So ni teke ngo wagize ubwenge aho uzaniye umugore ko mana uzu mbere nta bwenge nagiraga ariko mu muri iki koko. Mbese DC Clement ngo ukimara kubona Sabe wumvise warira? Oya, ntabwo numvise narira, ndaje tubiganireho ibyo bintu. Ibyo bintu tubiganireho. Umugore wawe gare holy life, holy wife, okay. Ariko di ubu mwamugize ubwenge bwanjye. Zanira n'akameza nyabo. Aya, zanira akameza ko guterekaho. Ngaho uzaniye umugore ibyo wagize ubwenge kabisa, kusibinyukira big energy, sibyo biracyagezweho. Okay, so guys, muze tube tuganira, muze mube nka 200 byibuze, dutangire tuganire. Uri umuntu mwiza cyane, ugira umutima mwiza, Imana ijye iguha imigisha myinshi. Asansana ngo uri kunywa juice ya 400,000 mani, ariko se ubi igiciro kuko bukibwiwe niki? Kuri usigaye ufite ubwenge aho se ubwenge bwanjye bwari he mbere? Wavuye muri ya maoperasiyo dramatiku. Soti ikiganiro mwakiranyije ko mbona bibereye live. Ngo ninde wagiye mu bapfumu? Ndabizi se. Ngo urukundo ruri he? Urukundo rwanjye nzaruzana, nzabatamo, nzabatama z'abasuhuze. Ariko ushaka kumubona nyine ujya kuri channel yitwa Nigaba Clement. Mu minsi iri imbere turaba twayihinduriye n'amazina. Nta kintu cyambabaje nko kubona ibintu bya Sabe mwarabibyiniriye. Ubu iyo biba nka yago aha ntacyo mvuze. Ndati waramutse gute musaza? Ndakwemera cyane, ngaho zana Demai adusuhuze. Mujye kuri nuza, reka natwe dutere agatebe. Ado music muze yite my brother. Ati zana matiku twiyumvire, wampaye akarimo k'amaboko kendi kubitegura muri ino minsi. Sijya mujya mubibona ko njya n'umpostinga amatangazo y'akazi kabisa. Ngiye iyo mbonye akazi mpita mbarabura. Murabizi ucyakoze kuzana umugore, birafasha cyane byo cyakubwira, birafasha cyane. Kirezi pasi Pascaline, bimeze bite mushuti wanjye? Ukuntu uhindukiye ari iruhande rwawe pe. Udisi batweretse umufasha akadusuhuza. Ariko se ibi ni ibiki? Ntago ari byo jemu, ndaje tubanze tuganire ku bibazo birimo biravugwana hanze. Ndaje tuganire. Umugore ni ingenzi mu buzima. Warahindutse kabisa, ni wa munyonzi kazi wafashije. Harya yitwa Wapeke niyeza atese yago mwiruka kuvugana ryari? Okay, yego duheruka kuvugana mu minsi yashize, mu cyumweru gishize nkimara gukora ya video. Tibwira Ariana ko accepte kuri Instagram. Bro, ndagusabye kumfasha channel yanjye, unyaka message bampaye kuri email, none wanze kumfasha. Message warayohereje se? Nyohereza email baguhaye, turebe icyo twakora, turebe n'uburyo yakiyagiyemo, turebe uko tubitunganya. Ngo se afite nkamirongo, gira inama yo kuzana. Ese
mfite imyaka mfite imyaka 23 ariko mfite ndati nyihereza akazi ko mu rugo. Okay, so guys, reka rero tugende tuganire ari ibibazo bimaze iminsi biri kuvugwa bigendeye kuri video yagiye hanze. Ni video mu byukuri idasobanutse. Mbere na mbere tubanze twifurize umuntu witwa Sabe Murungi gukira kuko yaravunitse. Iriya video muze mumpe ibitekerezo namwe, niyo mpamvu muri hano, mumpe yo ibitekerezo hanyuma tubiganireho. Mu byukuri umukobwa yagiye kuri YouTube yemeza ko uri yari Sabe yagaragaje muri video, ndetse anemeza yuko yaravuye kuryamana na ngwino ndebe babafata noneho agasimbuka urugo noneho akagwa hasi. Ikibazo cya mbere nibajije ko mu kiganiro cyase cyo gukoma inkuru ye yavuze ko uriya mugore atakibana n'umugabo Sabe yahungaga andi. Icyo ni kimwe. Icya kabiri muze kuganira, tumuze tuganire kuri video mwabonye. Nihe mwabonye igitanda? Mwabonye hehe byibuze yenda kondo? Mwabonye hehe byibuze yari yambaye boxer cyangwa akenyeye swime? Icya gatatu, umuntu ureke tubyemere ntacyo yaravuye kwihakabyiza. Wowe umugenzura nkandi na under age yari irimo hariya. Icya kabiri, ntabwo umugore we yagubwiye ati ujye uncungira umugabo. Keka niba ku mugani ufite request y'umugore wa Sabe akakubwira ngo ujye undebera umugabo ahazajya ajya hose ujye umpa makuru, kandi wakayahaye n'umugore we ntabwo wakayazanye kuri internet ngo igihugu cyose kimwote ngo abantu bose bamwote. Ndaza kubabwira ingaruka zigera muri 5 zerekana ko uriya mugore yahemukiye Sabe ku rwego rukomeye cyane, zirimo n'ingaruka zo mu kazi. Video urayizanye ukoze ikiganiro cy'isaha irenga. Ati nahereye mu kwa kabiri mbibabwira, ariko mubanze mwumve, kanze mbanze mbumvishe ahavuga yuko afite n'izindi video nyinshi ahubwo ko iriya yashyize hanze ari nka gatonyanga mu nyanja. Wetse mwumve, yararimo asimbuka kubera nyine urumva yarasose, yararimo asimbuka kubera ko bari bamufashe uyu mugabo ufite urugo gushya na gushya. Yaryamanye n'umugore ufite umugabo abizi, ntago nabikoze. Kandi ikindi urumva babivugaga kubera ko nawe hari uruhare yabaga yabigizemo kugira ngo agaragaze ko ari we mukuri, ariko njye nabikoze kugira ngo nyine babone ko ari ukuri. Ubwo hari naho niba ari buze guhakana ubwo ntacyo azahakane nabyo. Ibi rero ni ukugira ngo Abanyarwanda niba twigisha urugo, niba duhamagara abadamu kugira ngo barire bavuge ibibazo by'ingo zabo, ariko nawe ni umuntu w'umugabo ufite urugo yakabaye atishimira gusenya urugo rwa mugenzi we. Ya ntabwo babana, ariko nakiragiye ntabwo babana. Iyi video turi kureba, iyi video yafashwe n'umuturage cyangwa iyi video ni uwayisanzwe? Yego. Iyi video hari indi itari iyi cyangwa video ni iriya twabonye? Zirahari nyinshi ubwoba. Ngo video zirahari nyinshi, urumva ko atari video imwe. Dumba ndi kukubona wakwatseutinze se acceptinga live ze tube tuyaga. Niba ufite icyo ubwira Abanyarwanda uze tube tuganira. Uri kumva ko muri iki kiganiro yemeje ko afite video nyinshi, sibyo? Muri iri jwi ni kiganiro cya ni space yabereye kuri Twitter. Muri iri jwi yemeza ko Sabe yari ari kumanuka yasimbutse akagwa. Gihamya irihe?
azana umutangabuhamya w'umumama yahamagaye muri kuri telefone. Icya mbere cyo yamuhamagaye nta n'uburenganzira ya mwana, ntiyigeze anamwibwira. Mwana nabyumvise ko yanamuhishe cano yiwe, yanga kumubwira izina rya cano ye. Abantu muri kuri questinga ndaza kubashyiraho mu kanya rwose, ndaza kubashyiraho buri wese ame igitekerezo cye, buri wese ame igitekerezo cye. Abantu muri kuri questinga rwose turaza kubashyiraho buri wese ame igitekerezo cye, tube tubiganiraho. Zoom rambona bimeze bite se bite dore uruhara uruhara noneho rwa kubona nta mavuta uhemuka. Oya, ndimo ndarusiga. Urusiga rwaye ko mbona rwazanye ubwo yahubwo. Ashase mito urashaje n'impamo y'Imana. Nana nutse ahubwo. Eh? Nana nutse. Nuze mu giti nsigaye nkora umubiri, nsigaye nkora umubiri wakwereka igituza bro. Ariko nabonye usigaye ufite n'abana. Bari abana musigaye mwikaragana, nabonye ari uwitwa Rubina Sidini. Sidini ndamuzi cyane. Uriya yari umutinga nyina, ewana namusubije ku mboro bro. Ntabwo duhajya uvuga amagambo yiyubashye. None se mbivuge gute? Namusubije kuri gahunda. Namusubije kuri gahunda. Hanyuma se wowe waraburetse? Njyewe babu uzi kariya ka babu kakandi wibira amasahani niko kajyaga kanseri, niko kanteje abantu ngo njyewe ndi umutinganyi. Ariko ubundi nahise nkasohorera n'ibintu ukuntu ubundi njyewe mbigenza. Ubundi buriya nashakaga ibyara, ubundi uzamenye gushaka ibyara. Ibyana biba biza bigira ngo uri umutinganyi, kumbe wigirishije. Hari ukuntu nyine wigirisha abakobwa bamunengo nangwengwengwe isoft akazi ukamwirebira urwoga mabundo azi kuri umutinga bya sisteme yo kumusanga nko mu gushaka ibyana. Yari ugushaka ibyana, nakuye mwa yanjye kuvuga byaraje, ubundi biyara nasagutse. Oya, umva mubwire sisteme ngo nyine ngo ibijama by'Ikigali byigira abatinganyi, hanyuma ngo akagusanga muri toilet uri umukobwa akamwanga ngo ndi mushiki wawe rega. Ubwo akabara muri tuyi. Kumbe ni ya system. Ariko reka nkubwire disi. Ubutinganyi buri Kigali burimo buravuza ubuhuha. Rwose urabushyigikiye cyangwa wowe urabwamagana? Njyewe umunyafurika. Njyewe umunyafurika. Erega reka mubwire disikirime, uziko mwebwe mutazi ko abantu bari muri Afurika mwese ku murongo ntabwo muzi akamaro ko kuba umunyafurika, kubera nta handi hantu muba muzi. Niyo mpamvu mugomba kopera ibintu by'abazungu mushaka kuba nk'abazungu. Twebwe iyo turangije kuza hano tukareba nta birenze, nibwo turangije twaba ati turarenze. Turarenze ukajya kubona imicyo ukavuga ati Imana igihe nabaga mu cyaro hari umugabo ufite abagore bane, nabaga ku cyaro nuza abafite ikibanza ari ahingi cyari eka 50, abantu bose bafite amazu yabo, bose bubatse hano, nta muntu ugira inzu ye, hano nta muntu ugira ikibanza cye, hano nta muntu urongora abagore babiri. Iyo square y'abantu bose bariruka bakakugira no muri leta divorce ni iki? Ndabona namwe mu Rwanda mutangira ibi biboro washyizemo akanyabupfura basi ukajya uvuga ati yukoze gahunda. Nta kinyabupfura, ikinyarwanda ni icyo umbwira amagambo ngomba gukoresha y'ikinyarwanda. Muri comment mu kirundi cyubashye bavuga kwenena, iyo wenenye hanyuma umva tuba tuganira gatoya, umpa ibitekerezo byawe n'abantu bumve. Ubu ni njye mu bigira ibitekerezo bizima. Nta bitekerezo bizima ntabyo, ahubwo ni ukugira ngo dupfe gucagura turebe ikivamo. Murebe ibigoryi n'abantu bazima ibyo bavuga. Ariko ikiganiro cy'ubushize abantu baragikunze, dufite akantu ka kenge. Ese ni wantije? Eba yeee,
aravuga ati disi ugerageze uganirize dumba kenshi rwose yari ukuntu ubwenge buze disi aba yambwiye ibyo kuvuga erega buriya guys disi buriya ni umuhanga abayakinyuma bati ni nkubaza gutya maze umbwire gutya niko umva mubazi iyi sagaya ya sabe prito wewe wayibonye umukobwa ko ari kuza umugore ko ari kuza avuga ngo yafashwe ngasambana ngo urumva ngo yafashwe ngo ngo ariruka nkasimbuka igipangu wowe ubundi bira bintu uri kubibona uravuga karara karara ariko nari nababwiye karara ikibazo afite ntabwo wigeze wumva ibintu nabikubwiye karara ikibazo yari afite karara yari afite ikibazo ko sabe yanze kumuswera akimufasha bajya bagikora ku isimba akazajya aswera kariya yanze kugira ati vuga mu kinyarwanda kiza tumba se ko anyereye abuze konekisiyo cyangwa dumba bigenze bite yagarutse urumva disi kukumva neza noneho ibyo navuze nyuma wabyumvise yana wari wavuye wari ugeze aho uvuga ngo banze ko yanze ko baryamana yanze sabe yanze kumuswera aya iki kiganiro uragishyira YouTube ndagishyira kuri YouTube uraza kubikata abazi uragira ngo bazantware ngo nanjye nshiyaringa ibitera soni oya niyo mpamvu muraba nebwe ikiganiro kirimo ibi bintu ukicara hasi ukacyeditinga aya magambo ukayakuramo ndacyeditinga n'ubundi ndagikuraho ndagikira noneho nisanzure vuga ntacyo dore ukuntu umutinya wamutinya ibiki vuga ntatwumve arangije kwanga dore rwa godifada we godifada niwe ubaye ikibazo hano godifada ntushyireho ngo ha godifada ariho godifada se nini godifada yakoze iki ok ngaho tubwire godifada yuzuye ururimi mu kanwa we godifada yabwo niko yatubwiye Big energy mubaza mutuka godifada aho hasi mumfashe nta kintu uvuga njye mutarantukira godifada muri comment ngaho nyumvira urimo urakangurira abantu gutuka abandi godifada si ibyo yadukoze yagora tubwiye dutuke godifada ndababesha ibyo nabyo washobora kubona bimutangiye kumushumika Big energy nta mutima bagira nabo wareho ushobora kubona bimutangiye aka kanya bihita bimuha ibyayo bye Big energy ni ibigo byiyo byibereye aho urumva aho tubwiye karara saba kibafasha hari ukuntu kariya gakobwa ariko ngo kicara nabi akahe ngwino ndebe yicara nabi njye sinari nzi ko sabe yacika intege ariko ngo ngwino ndebe bro yicara nk'izina rye yicara n'izina nimara kubwira ati ngwino nde mbabarira uve muri ibyo ngibyo njyewe ndashaka kumva igitekerezo cyawe kuri iyo ngingo no iriya videwo koko igaragaza sabe avuye gusambana oya iriya videwo nta kintu kirimo iya videwo sabe yarasebye impamvu yasebye ni uko yari asimbutse gusimbuka igipangu sabe
none se waramubonye asimbuka ako se wa mugane nanjye ni uko je haramakuru nabonye ngo bari bavuye gusura mukuru w'impanga hari niho yabaga hari yakubahita ku kadege hano rwampara abantu bari Kigali barahaza noneho ngo bavuye kumusura be aratsikira agwa muri rigo kese yamubaye bimeze nk'uyu wa mwana ejo wagiye kuzana batiri ya telefone muri rigo bikarangira hezemo polisi ikaba ariyo yamukuyemo none kuko n'ikindi kibyemezo njyewe kuwa icya kiganiro si gikoze kuwa gatandatu saa yine z'ijoro njye kuwa gatandatu mu gitondo umuntu yaranyandikiye kuri Instagram arambwira ngo mfite video ya Sabe ngaryagushyiraho cya Godfather kize kivuga ubugoryi ariye se Godfather accepting awe rurimi mu kanwa accepting Godfather tuza kumva ibintu kirimo kiravuga Godfather se uko namubona noneho cyo cyanasabye n'imbabazi yohereze request ntabwo ndi kumubona uzi ko ari igifura nka buriya nshobora kuba narangije abantu kikiru ni igifura cyane buriya nshobora kugiteza abantu kikiru kikaza ajya kiyumbwira muri kikampamagara kikambwira ndumva kubera icyo neza abantu kane zurone bibisenze kuno bibi bitangiye kuntu kamanda urone western father uza jinezi bibisenze byawe urone ibigo rya biratukana urone kuntu biba bitangiye bikuntu biba byanyibasiye man fuck ari father ninge ugushoboye man ibimani uzi ko bibisenze bimeze nk'ibirobo bro uzi ko bibwira ngo batuke bigeta bintu bafu para programme genda gahoro sinongere kubabwira ubwo na Godfather baraza kuduha view Godfather ni wubuzi ni wubuzi ufite n'urugambo ni wubuzi n'ibintu by'urugambo cyane erega njyewe amakuru yanjye ni makeya ni ukuvuga ko ubundi kuriya niko kuba umugabo ubundi urunyarwanda baravuga ati umugabo arya akajya n'akabandi uravuga ukuye Dumba uravuga ukuye kuri iriya video bivuga ngo ni yasabe ngo yaravuye gusamba urabona ikibazo cyasabe yagize isa nkaho ibintu byamaze kuba sensitive abantu bashobora badashaka kuvuga ariko reka twumvikane ikintu kimwe aho urabona byaje biri nkaho showbiz ifite igitutsi cyangwa abantu bari kuyireba bari kuyitunga urutoki ku buryo abantu twazi iby'umunwa ntituvuge ariko iyi nkuru yasabe yarakasa mutwe ibintu nakasa mutwe iriya video uko nta kintu igaragaza nakasa mutwe ure twumvikana ikintu kimwe ntabwo dushobora kuvuga iyi nkuru ya Sabe tutabanjiye ejo bundi umugabo yakurikiye umugore kuri hotel yego twumvikane Dumba ejo bundi ibyo uyu mugore yavuze Karara sibyo kwibuka ko Karara nafuha murimo gufuha uretse gato tuve kubyo gufuha Karara yakoze inkuru ntabwo yakoze inkuru nk'umuntu ushaka kwiga kuba n'umubroga cyangwa umuntu ushaka gukora inkuru no yavuze nk'umugore yavuze nk'umugore avuga muri ibintu bigize ibyo ko yinjiye mu miryango y'abantu ntabwo ndi kumushaka cyane kabisa Dumba yinjiye kugera naho uretse gato yambanze ntekereza kumenya ko wa mugande dukeneye big energy ntakarara gufata video nk'iri akabazi n'ibintu biza gukurikira kuri Sabe azi ko Sabe ari umuntu yubatse azi ko ashobora gusenya urugo rwa Sabe buriya nabyo sukuba makagome oya ntabwo ari ubugome ibyo ntakazi kereka kandiritse kuko ntabwo ari gazosubira guhostinga abagore Dumba ibyo Karara yakoze gushyirira video hanze sibyo no kuvuga kuri Sabe ntakosa ririmo uziye aba yabrekinze iriya nkuru ariko ntiyinjire mu miryango uriya mugore yari kuba umva yari kuba hitinze icyo bita breaking news ariko yarengera ariko iriya video nabyo nta kintu isobanuye uri muzima
nta foto ira video isobanuye buri kimwe nukuvuga kandi tugende gakeya sibyo ntabwo dushobora kuvuga kuri isaga tutabanje ku makuru Godfather yurumuramugisha usobanura neza gahoro uva kuri MB isobanura iki udasubira inyuma isobanura iki kuganga isobanura iki tugende gakeya ejo kandi twumvisha umugabo complaining urugo rwe rusenyutse kubera sabe tugende gakeya umugore yabwiye umugabo ati ngiye muri repetition yo kubyina turi kumwe umugabo ati genda mugore mwiza yinjira mu modoka ndafata mutara mwomeka uravuga bya bindi bya kera kera ryari hari ameza anashize mukwaka bataragera kuri hoteli ibyari bigiye kujya mu nama y'akazi we nasabe kuri hoteli umugabo ati ndabafashe uranshakira iki ku mugore unsenyeye urugo ibyo birasakuza muzi ko twaje tukarya amakuri sabe tukanga kumutanga tukavuga ati no kuba bari bahuye bihuriye no kumwenda mwavuze ngo ndukoresha amagambo agize ibyo ngibyo umugabo umusevire reka tumwite umusevire umutura gusanzwe ahinduka ikibazo ko ari wananiranye muzi ko baramukoreye bullying ya danje aho hakiri mako gatotsi uyu munsi tubonye sabe ari kumwe n'uwo mugore ari guterura kuba kumwe bagasanzwe bakorana ibiganiro n'ikintu kintu kimwe twumvikana ikintu kimwe wa mugore ntabwo tugendera ku bya Clara wa muntu ndumba ngiye kubaza ikintu kimwe ni nko kuvuga dufata urugero ngiye gutanga urugero ariko ntimuze kubigira ibya danje no kumva dufata urugero naba superstar naba star sabe ni umustar he's a superstar uramukota ntabwo ari superstar umva reka kugire nuvuga superstar mu Rwanda n'umwe superstar dufite mu Rwanda n'umwe ni ndumba abandi ntabwo reka tuvuge ko ari ano umustar ni public figure reka muri shya public figure he's a public figure yes nta kibazo ikintu none sabuzwa n'iki so niturangiza dufata uramukobwa nawe arabyina arahazwi ni popular arahazwi noneho tugiye kubifata kugira ngo mwumve ibintu neza ukuntu tuza kubifata mufate iyi saga ya Ben imaze iminsi iriya yo gukora ku ishanga sibyo aya masaha tubone Ben sibyo ari gusohoka mu modoka n'uriya mukobwa mwabigenza mute havuga ibingana gute aho ibyavugwa nuko n'uriya mukobwa yaje kuri televiziyo nakisobanura nabi ndabumve so ejo turaje tubonye sabe inkuru ziravuzwe sibyo bibaye na ngombwa mani twibuke ko uyu mudamu asenye uyu mudamu ari muri divorce yatandukanye n'umugabo kandi bikavugwa ko impamvu atandukanye n'umugabo ari iyihe ari sabe aho sabe yamufasha akavuga ariko Godfather ibyo byose ni ibivugwa ntabwo umugabo wa ngwino yigeze aza mu buryo bw'ofisho ngo atangaze ngo ngiye dore saba nsenga ibyo ni amagambo agenda ahwihwishwa mu bantu my friend izi nkuru twarazikuruye tugera naho tugera ku mugore wa Rubavu uyu mugore wa rega n'umugabo ntabwo ashobotse wibuke ko batuzaniye n'umugore ngo utuye Rubavu uyu mugabo wa uyu mudamu ngo nawe yajya gutikura umudamu akaba yaramwihumuyeho kuri nde kuri sabe ibi ngibyo tubyihorere tureke iyo ngiyo ntabwo dushaka kwinjira mu ngutu y'abantu n'ingo z'abantu tube tutajyayo ahubwo twa tugiye kurengana ntabwo twa dutandukanye na Karara tugaruke kuri video icyonzi ko ngwino ndebe ngo yicara nabi tugaruke gato oya naje gukurura amakuru ngo buriya ushaka kumenya ngo ushaka kumumenya ne ushaka kumenya amakuru yabo neza ngo igera hano bita Nyabugogo bazakubwira ubukobwa bwabo arabi reka tugaruke ngo ahantu bita mu Marangi noneho tugaruke ndumba ikintu kitangaje umudamu aramubaza ati se mada uyu ni umugabo wawe ati confirmed ariko babimubaza ntabwo bagaragara ko ari ngwino w'ikintu aba yagiye inyuma kamera niwe so mu rwego ndabizi ntabwo muri community yacu ntabwo dukora showbiz muri community yacu urumva ibintu byose biri sensitive urumva usepfuye asepfura nabi bakareba n'abitagize icyaha usuze bumva niba nutsa so twemere ubwo turaza naje gusanga ngomba kwiga kubindi yarya urukumva ubwo yarya kuva na kera agenda
ntabwo nindaje ngiye nibwo ngiye kubyiga so bivuze ngo ubu tugiye kuvuga gutya rero Dumba kwa Sabe ntacyabaye yaragiye bari bavuye umwe yaravuye muri sporo undi nyine yaravuye mu masengesho bahumirana hariya ntabwo ngwino ndebe yaranze ko Sabe ari hariya reka nkubaze ariko Godfather ikibazo ngiye mbonamo cyase numvamo nuko ikibazo cyaje kuri Sabe na ngwino iyo Sabe bari kumwe n'undi mukobwa cyangwa undi mugore nta kibazo cyari kuzamo Reka nkubaze we Godfather. Wino ndebe bakurana ibiganiro na Sabe sibyo yes or no? Yes. Yego bakurana ibiganiro. Habaye saga ariko iyo saga ntabwo yari saga yo kubuza Sabe nanone gukomeza gukora ibiganiro na Ngwino ndebe. Sibyo bakomeje gukora ibiganiro yes or no? Barakomeje gukorana. Ni ukuvuga ko nanone bakiri abashuti kubera iyo gukorana ibiganiro na Sabe nanone mu bukiri inshuti ye no? Yego. Ya. Ntabwo bibuza kuba Ngwino ndebe na Sabe bashobora kuba bari ahantu hamwe. Yes or no? Got you. Nuse mwabaswereje kuwe ikindi kibazo mfite ni iki? Nanje rero sindi kwibaza ikibazo kirimo aho ngaho. Kuko iyi video ntabwo ari yo mu buri. Gusa yandikira kana yavuze yarega twaje ku space ya mosi. Nuko ngafite izindi video. Ari mbabwira ikintu kimwe sibyo. Kuzo zindi zo Clara yemere kuzitunga nkanje. Reka mbabwire ikintu kimwe. Nawe urashaka kumusenya ndakumva. Ntabwo kumusenya. None se gute atora gutunga video y'abantu babiri bari gusamba. Uretse gato. Ubu niyo mpamvu natangiye gushaka content yo kujya ndeba nkamenya ngo amakaragiro mu gihugu arangana ate nkamenya umusaruro mbumbe wa makadamia mu karere ka Gicumbi. Nge nikorera izo content kuko murumva hano mwamaje gufata inguni muje kudefanda Sabe. None se ndavugana namwe. Ntabwo ari gutya baganira. Oya ibyo ngibyo urimo uravuga Godfather turabyumva. Uretse mwamaze guheza inguni. None se niba umukobwa yifata akavuga ngo yarasimbutse igipangu nihe byagaragaza ntabwo mwamaze kugira open conversation already mwamaze gufata side yanyu god oya god muje gusevinga sa nta icyo nahamya kimwe cyo nuko umushinje ubusambanyi urimo kunyuza aba big energy natukanye mu mbabarire ndabona ko muri comment muri muravuga ngo Dumba reka gutukana ngo mureka nge sinshobora kure mu mbabarire ariko sinshobora kure kwanza Dumba uri mu big energy eh cyane are you eh nigende mu big energy hano ndi kumwe na gatsiko kamabandi ni ire niba nakazi kawe niba utazi ko ni big energy krema uri big energy nawe ati byo sijya ndiba mu ngero Dumba wewe ndi krema ndi nkanje ije ni big energy ndi big energy urakomeye uragatsiko ndi big energy okay niba mwarabyitaga niba warabyitaga tsiko yego kuresha amagambo y'umuvugizi wa Ribu yavuze ko muri agatsiko none se ndi mugende kimenyesha ko ngiye ndagatsiko ni devia sije twariho kandi ngo mugendera mu Kigali reka nabyo mbivuge reka nabyo mbivuge wo disi nago nza kubivuga vugas bigena je menyesha ikiwe Godfather Baba mbwi no big energy kandi muzi definition ya ntabwo menyesha iki tugira icyo bimenyesha come on man so amakuru ndi kukubwira naya ndakotinga amagambo y'umuvugizi w'urwego rw'ubugenza cyaharibu yagize atya ati ibyo bita big energy ntabwo ari big energy nka definition y'ayo magambo y'icyongereza big energy aba nagatsiko karemwe n'umuntu utarimo gukontrola amagambo yagakora ibigize ibyaha mwitonde ni mutava muri ako gatsiko turayora umwumwe none Dumba nka uburetse gato Dumba nkawe nk'umuntu n'izina riremereye nk'iri yawe ugahangara ukavuga kuri muri ako gatsiko kamagawe n'inzego na oya njyewe agatsiko bimenyesha iki nabyo naga n'agatsiko n'agatsiko reka musobanurira agatsiko bimenyesha agatsiko nuva ngo urabona n'agatsiko ubundi agatsiko wabyita agatsiko kamabandi oya mbyiri ijambo agatsiko mani kubaye cyo wogira amabandi Krema ni wowe binyanga. Krema ni wowe inyamaza. Naho ubwo uzaje kuvugana n'abantu bize umuntu ubaza ikintu cyo akavuga ikindi. Ijambo agatsiko imenyeshe. Sobanura Krema mfasha. Fasha abamusobanurira ijambo agatsiko. Krema wosora kuba we wize reka none aho mbaza Krema wigiye wagiye kuvuga Krema ijambo agatsiko imenyeshe. Nta kibazo. Agatsiko ni nk'agatsinda gato k'abantu runaka cyangwa ibintu runaka. Katagamije ikiza. Andi bakabashobora kuba bafite ahantu bahurira sibyo? Tugashobora kuba kagamije icyiza cyangwa ikibi byose birashoboka ariko bakaba bafite n'inama no Krema
ntabwo uza kumbeshya agatsiko nakagamije ikibi naho abagamije ibyiza bita itsinda cyangwa agatsinda itsinda ikinyarwanda turakizi nduma ntibagufuke nibyo bitimo ni ibintu bisa ariko bititwa izina rimwe abakora ibyiza byita agatsinda cyangwa itsinda naho agatsiko ni agatsiko k'amabandi agatsiko k'abanyamabi nta agatsiko n'abantu bafite ikintu bahuriyeho wanjyeakazungu kaposta arakubwiye ati niba uri umugabo irekana isura ryawe bakoreye icyo gicucu ariko duma ntukavugika ibaze vrema imbabariro nyumvire vrema uri umuntu utanzeho referanse duma nawe akazungu kaposta ni umuhungu wanjye twikomereze ku byasabe ibyo ngibyo ngo ndifaza ngo yego abashaka ngo kuntera ndumva tugarutse nituza guhuza nituza gufata ibi inkunduro imaze iminsi sabe turamukandishije ariko tugaruka azira iki kimwe nta kintu bisobanuye kandi ikindi wibuke ko karara yamuhereye mu kwezi kwa kabiri ejo ni kuri sipesi ibyo ngibyo rero nicyo napfuye n'abantu twari kumwe kuri sipesi nabo kuki muri gufata mugahita muyisunikira kuri karara turebe videwo se igaragaza iki ko igaragaza umuntu wavunitse uryamye hasi urabona sabe wambaye nk'igisambo uretse gato ikibazo cyane muhuha murumaho turabona sabe wambaye amarinete udashaka kwigara umeze ese ubundi kankubaze tumanze turebe turashaka kumenya ubundi hari ahantu yahageze ate aha reka ngusobanurire amakuru ngewe mfite bivuga ko hariya ni kwa mukuru wa ziriya mpanga aho bita ku kadege hano Rwampara bari bagiye kumusura ngo ngwiki yego keteka mani bagusobanurire ndi kukubwira noneho bagiye kumusura hariya bari batashye batashye niba warabonye ikiganiro bakoze giherukaho kuri Joe Twins ni ikiganiro bari bamaze gushutinga amuha lifuti barajyana nk'abantu bakorana nyine nk'abakorege nk'inshuti kandi nta tegeko ribuza umugabo n'umugore kuba inshuti cyangwa se n'abandi bantu nk'uko nawe waba inshuti n'undi runaka kuko barakorana yaba kuri Joe Twins na Sabara basapotinga nabo bakamuha ibiganiro ku Isimbi TV akinjiza amafaranga hariya rero batashye yaratsikiye agwa muri rigoro mu kugwa muri rigoro rero nibwo bari abantu bazaga yego ariko hari ahantu nta muntu n'umwe nta gusimbuka kwigeze kubaho ayo niyo muri video makuru njyewe yibanze umuntu yamaye niyo makuru ibanze baguhaye ndumva wowe ngaho ndumva nawe nk'iriya video ukuntu wayibonye nabonye ngwino ndebe urumva bakorana ibiganiro inshuti bitamenyesha ngo niba mwarazanye amatiku kirara yarazanye amatiku bikamenyesha ko baryamana ngo baretse gukora ibiganiro bakomeje bakora ibiganiro abanzi bashobora kuba aho hantu bari kumwe and then wa mugane kubera abantu babaziho nanjye mbonye ngwino ndebe ari kumwe na Saba ahantu kubera mbaziho ibintu nagize nshobora gushaka kubafotora kurusha kuko nabona Sabe n'uwundi mukobwa cyangwa natigera akabera nanjye nicyo kintu navuze mu kanya kabisa ni ikibazo cyawe kuko ari kumwe na ngwino ndebe kubera abantu bose baguma babavuga nanjye nashaka amakuru nagenda nkabashyiraho kamera and then niyo nabafata nibingibi tuza kuvuga n'ubundi niyo nkuru otherwise kubera iki batafashe Sabe n'uwundi mukobwa ari we wese kuko iki batakamenye Sabe n'ahantu Sabe ntabwo bari kumwe n'ibindi bitsina gore umva nkubwira ikintu kimwe kiriho uri kumva yaba yaravuye gutsama nabwo yari gusimbuka ahunze kuriya mugore atakibana n'umugabo uretse gato ngiye ntabwo njya kugenda ku mugabo wa ngwino ndebe yari gusimbuka agiye hebetse icyo mvuga ni iki ngiki ari kintu mutari kumva murashaka kumva nk'aho turi kwakwizinga Sabe ibyaha ntabereka nta byaha yakoze nashaka aba yamutikuye uburenganzira bwe ni bakuru uburetse gato oya niyo ahubwo cyaba icyaha ariko icyo mushaka gukora mushaka kumusenyera urugo urumva mushaka no kumugira akazi mushaka no kumwangisha abantu ngo barashaka ibi ni nabyo mwakoreye yago ibi ngo barashaka kugira bate uravuze ngo murashaka kumwangiriza akazi kumusenyera abantu
mushaka kugira nyirakazi n'abakoreye nababwiye ngo iki sinababwiye uretse nababwiye ko big energy nibyo dushaka none wabgana say it we don't want abantu kuza hano bagasenya amazina y'abantu uretse gato wabyumvishe ntukatikashaga hapo izo propaganda za horo ni zombi nakubwiye ko niba uretse gato niba hano ari haleluya amen kuraho ndakwinjiza ibyo kuraho ya propaganda za ibyo bintu ya propaganda izo propaganda zanyu wabonye you don't know these people kirema mukuru cyanje urasigara n'uwo ahubwo mwese tugiye kubakura babona kure ubingi bimura mushaka ko kugira abantu genda gahabirwa wabonye ko ari propaganda za imiryango y'abantu mwigirisha ibintu by'ubugoryi toka ukantagisha namwe ndende ari muviraho mwese ubwiye cyukure w'ikinyi cya Godfather Mwamusha nuko mwasenye yabo niko mushaka gusenya sabe. We duma. Ndabona bagabona bagabona. Uretse kumana babonye. Uretse kumana ntatankoresha amakosa mane. Uretse ikingi kigisho umpumano le crema uretse. Rekaze ngire duma ndabije ibyo bintu kunda kubikora ntabwo ari byo bro. Urukumbo. Oya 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 oya. Uri abantu wetegana nabi mane. Ugomba kumenya ko nta muntu ugomba abantu babibona nabi. Bose mugomba kuguma mutwese tuyigomba kuyibyiganiramo nawe. Umva rero. Dumba ibigibyo rero iriya video ni isobanutse kabisa kuko icyambere cyo kuvuga ni bidavuga kubona ko biri pasoro cyane yawe yawe ibyo bintu si byemere kuko uramubwira ngo twakora ikintu kibazo n'atsabye kwebwe tuzabaje kuvuga niba muvuga ko sabari imbyaje ntabwo ari twese tuvuga ko sabari imbyaje ari abantu bamwe yakoreye neza nuko yagwa abantu bamwe yakoreye ndagate wumve ndagate yawumve ntabwo ujye ngibyo ibyo dumba uziko ushobora gukora umuntu akaba ari njye uza control irayi umva nkubwire nari kugira propaganda uziko ugira gutyo gahuberanye umuntu ukamuhubika abantu bakabikagenda kuri cyakagendera mu kigero oya nibyo niko kuri niko kuri ngo mushaka kuzimanya reka kureka propaganda zawe reka propaganda zawe reka propaganda zawe tugende gake ya rata crema umva udumbi banyarwanda nimwemere nimubona umuntu bamwibasiye propaganda zawe bashaka kwagenda kandi uri muri gatabirato nimubona umuntu bamwibasiye mumenye ko bashaka kwagenda kandi uri muri gatankwedo ariko none se garipa ni iki kwemeza ko Sabe yaravuye gusambana ni iki ni iki icyo nicyo kibazo rero ntabwo mushaka kumvuga nta okay gangu ngare reka tubwire du nta muntu numwe ahangane icyo kibazo gihari nta muntu numwe nta nuwigeze ugenda usubira numwe wowe crema ntabwo isi waje kudownloading ibiganiro ejo ukabitwara hari abantu twigeze tubishinja nuko nashaka kuvuga twamwamaganaga dumba mujye mureka gukora propaganda ngo mushinje umuntu amakosa reka gukoresha propaganda nawe ahubwo niyo urimo urakoresha niyo propaganda urimo urakoresha nta ushinja uriya mujene nta ushinja uriya mujene ko aravuye gusambana sase icyo ni kimwe ikindi karara arabyemeza ariko nge ninjira kuri live nababwiye ko nta kintu cyura mu rwanda kimwe nemera ko zibigize ibyaha ntongere kumuvuga hano ishari rye ryasabye ko yamwibye amagambo we ibyo bafite n'ikibazo kiri personal man karara ntabwo umusora kubijyamo urukumva crema ibyo uramujene yavuze ibyo uramukobwa yavuze ntara kimwe ugiye kureba arimo ibigize ibyaha byinshi ntabwo tubyemera tugaruke kuri iyi video rero turi kuvuga kuri video dumba ntabwo turi kuvuga izese video irimo iki video irimo bari mu gitanda se hanyuma ninde muntu wamushinje ko aravuye gusambana ibyo muri kubikura he bamushinje iki turashize turi kuvuga kuri video noneho turi kumwe video ufite icyo kibazo turi kuvuga kuri video twasesenguye video turi kuvuga kuri video ariko muri ko mwaje muri mekanizme muri video pase noneho video nta kintu ivuze na kimwe nta nyine reka okay tuvuge kuri video tubonye video ira video ya Sabe ni inkuru kumustare nta nkuru iri public figure nta nkuru irimo cyangwa ari inkuru inkuru iki iravuga iki inkuru ikori inkuru iyi inkuru ivuga ko umuntu yakoze impanuka se hey byo ntabwo ari inkuru uwo uravuga iyi inkuru basi ndabaza kuba umuntu nka Sabe sibyo wowe tubwira inkuru irimo wowe ni vuga iyi inkuru tubwira inkuru irimo ni iyi inkuru itarimo nyina yivu kubona Sabe aryamye hasi abaturage batambuka baterura amaguru yacitse ntabwo ari inkuru none se ntabwo ari inkuru ni ibintu bisanzwe none se nta nkuko na wayikora iyo niyo nkuru mwakoze iyo mukora inkuru ati yakoze impanuka yaguye niyo mwakoze se hakozwe bande ni mwongera ngo yasimbutse ngavuye gusamba wowe crema uri kuvuga bande
Sabe kumubona yaguye hasi kuko nyina ndwo nemera kwira video ariyo kugezaho Oswakima aje akabyemeza kugezaho Theo aje akabyemeza nyirubwite yabemereye kuri yari we ibyo ngibyo n'umuntu w'umustare dumba havuga nti nk'umuntu w'umustare nka Sabe kumubona aryamye hasi ari hariya bashaka abantu bamuterura ni inkuru ari ya inkuru yo yivuge ya makuru Sabe yakoze impanuka aha yes. Na iyo niyo nkuru ariko ibintu byo kuvuga ngo yaravuye gusambana birya nuko muharabika ntago mbyemera kandi kuva mu bigano twakoze byose sinigeze mbyemera ariko disikire makazungu ka boss agumye avuga ngo turimo turaho umuntu ngo platform utazwe utagaragara rekana na kazungu urumba dumba so rero kuvuga ngo barashaka guharabika ntago ngiye ndi mu bantu nabamwe bamini bashobora kwemera ko uriya musore bashobora kumwa accusing ibyo bintu ariko noneho tukagaruka nkavuga nti kurundi ruhande ese Sabewe yasobanura gute umuntu bamushinja ko hari ukuntu bajya fata akantu bagashyira mu kandi oya ingewe ikintu Sabe yagusobanurira nati kubwiye ni ikintu kidusubirire bo bwa nyuma n'abantu bacyumve Sabe kuba mwaravuze ko Sabe aswera anino ndebe kuba mwaravuze ko Sabe nangwino ndebe kuba mwaravuze ko Sabe yene nangwino ndebe mukabigira kavuyo niki niki bigafata imihanda naho mutara mufashe ntago byababujije gukomeza bakora ibiganiro ntago byababujije gukomeza babishuti ntago byababujije ko bashobora kuba bari ahantu bari kumwe uwundi muntu akababona akavuga ati nkabari bavuze reka mbafate mbashire kuri video okay dumba niko nabisobanura na Sabe nawe niko yabivuga dumba bagushinja Vanessa ha magistri urabizi kwa bagushinja ko hari ukuntu mwigenje cyangwa n'ukuntu mufitanye umubano uzatanzwe inde yewe bagushinja Vanessa de Majesté ni ngore wa hamaje eh ko ngo ngwari n'ukuntu ngo yari twite ninda yawe urabyura bizi ngo gukunda urukundo rudasanzwe ibindi byo turabizi aya masaha tubabonane mwajyanye Dubai tuvuga ati ni ibintu byahuriranye kwe cyuvuze Vanessa kwe cyutavuze nka ariwe bagushinja ese kwari bavuga ko ari uko bakora bavuga ko ari ugukunda kurusha abandi bose abakobwa banshinja my friend ako disiki wewe kuba tajya abana ko ese uzatera rya rinda kirema nawe ndo ariko se ibi wavuze ko naye ari kwepa wasubije ibyo bakubajije urebe ko naye ari kwepa agiye kumwihakana wasubije ibyo bakubajije awuzi nawe nzi nange simuzi are you kidding tumbura vugisha ukuri nawe nzi nawe ntabwo nzi ntituziranye gahunda ndabaza bamwari mufitanye yatoka madada twisubire kwa Sabe ntabwo ari wa mutandukanyije na ntuza na Putin ninde mubije hako nge ndumuga gabumani niba Vanessa wa muzairwa mwene wacu bakundanaga rero muguri imodoka ntiwatumye mwambura imodoka rero muhaye du si wowe oya
dukomeze cyatuzanyira ati wamwumvise kirya abandi bakirya ati karakara kirya abandi bakirya ati karakara abanyarwanda mumenye ko ubutu nabwo wa mugane ndumba rya benshi nabwo abaza amazina ngo iki kintu ari kuzansenyera hari nk'akantu akantu ejo n'umuntu ari kwirira mwubuka ari hano urabivuze ndagu promoting so nasemo mucanga abimenye mu mucanga man uwejo ngiye kugenda akantu kavuga ngo yango kandi ngo vaneza uya nawe nzi ariko je ico ishumbonamo nukuba umuntu wa mugani bagushinja kuki wowe ari we buri gihe bizana polemike mu bantu kuki wundi wa namugani atabigabanya inde usabe kuki mbiye bavuze we na muntu nakubwiye nkanje dumba like cyangwa nk'umuntu ntuje ubona umuntu ari umutipe bwitwa kijya kivuga ngo kijya kiba ngo ni igitinga nyingo cyavuze ruza kibanza kivuga kibavuga ngo cyaryamanye na dumba kiravuga ngo cyaryamanye na yago ntukizi icyo gitinga kera gitipe ariko gisara bikira katsindwa n'Imana buri iyo ugiye gukora ikintu ubundi ufata abantu uza kuvuga abantu bakumva bakaza bakanareba so rero abo bantu bafashe video iyaza kuba ari uwundi muntu usanzwe cyangwa ibintu bimeze iki ntabwo kuba barabifashe ariko impamvu bayifashe nuko bumvaga ko ibyo bintu bishobora gutwika nanjye mbabonye njyewe aho nabona sabe ari kumwe na ngwino ndebe nahita mbafotora kubera ko byavuzwe abantu bose kuba bababonana bakabona ahantu batari mu kiganiro byose byaba ishu man ntabwo rero njyewe kuri njyewe kubera nsanzwe nzi ibi bintu by'imihanda ukuntu bikora mani na nkuru irimo ni ibintu bisanzwe mba mbizi ko abantu bashaka amanuza amatiku n'amakuru biba byoroshye kandi n'abantu basa noneho reka nkubwire disikirima ahantu bibera nyabyo nk'aho mbivuze sabe ntabwo ari abantu benshi bazi basanzwe kubera ntabwo aza kuri kamera bimenyesha ko umuntu wamubonye ni aba banyamakuru baba bazi bakavuga ati ehe nimba afata aba ngaba baraza gukora inkuru aba bantu baba bakuzi kuko si abantu benshi bazi sabe ukuntu asa so umuntu wamufashe ni nkawe disikirima abanyamakuru baba baziranye umuntu cyangwa umuzi avuga ati aha uyu amakuru kubera abantu benshi basanzwe ntabwo bazi sabe ku buryo bafata icyo kintu Dumba wowe ndashaka kubaza ikibazo wowe ku bantu bafashe bakurikiye kiriya kiganiro cy'uriya mukobwa harimo ingendo none utinya ku kiganiro cya karara nabwo nakibonye ni ukuri kw'Imana Imana wallahi nabwo ushima Imana kuko nanjye narakibonye numva nava imyuna urumva nta kintu kirimo harimo nari mvuye gutema ibiti sibyo disikirima ingendo karara ngo karara muraza yabwiye ati karara turaziranye ati bwira karara sibi ikiganiro karara ngenda kureba nsanga hahiye karara yongeye aratwitse kubera agacano ke kari karanaguye anyway mpamagara karara content ya karara nisabye nahamagaye karara ndamubwira karara usenye y'umugabo karara uraza urarusenye eventually urarusenye oya ariko ntabwo ntekereza ko mbese ngo nawe ngo mpamagaye ubu ngubu ngetse uri murandi kodinga ngo nduma ngo hehehehe gita kindi bibiri ndirimbo ya bitwe buriya kararazi hip hop bugiye kuntuka nabyumvise ugiye kuri mba yandiye guhifada ndakuzi niyo mpamvu usanye kwa kigiye kuntuka ntabwo kigiye kuri mba guhifada oya yandi ndirimbo ya bitwe wakubije kureba so rero ahubwo numva abantu dumba urabona ubwo nk'aba influencer cyangwa nk'abantu mufite big name ntekereza ko this can be the good opportunity yo kubwira abantu ntibamire biriya bintu bunguri n'abatarabonye iriya video urumva I mean n'abatarabonye kariya ka video bumvise ikiganiro cy'uriya mukobwa bakumva ko mu by'ukuri ariko ntabwo ari we wenyine mwumvishe ndimbati I think it's a good time kugira ngo abantu bumve ko there is no big deal cyangwa ibi gukora impanuka umuntu kuba ari kugenda agatsikira nk'uko ubitubwiye wowe wabikurikiranye baravuye gusura umuntu aratsikira
urimo kumva hanyuma gutsikira mu muhanda bihuriye hehe ni gitanda no gusambana uriya mukobwa muri cya kiganiro cye yakozemo amafuti menshi cyane ashobora no kumugira ingaruka kabisa cyakara bazagitwara eventually amakuru mfite ngo bahise bamurega ntabwo wabura kurega nawe rega uretse na Sabine atanarega n'umugore we yarega namukuru abanyarwanda kazi y'ikigali bakishyizeho agakuru ko The Ben yateye Pamela inda ese niwe ushinzwe amadada y'abantu muri Kigali wari ukenewe waziye igihe urumva indimbati nta kintu akitabwira abanyarwanda ntibuzajye mu bintu bya ndimbati indimbati yagenda abanza areberera abana yabyaye kwa ntuza kwa Firidausi aza avuga ijambo turyumve mu gihe ndimbati ataratangira kureberera Firidausi banyarwanda kazi nimujye kuri icyaro ya ndimbati ngo murumva ndimbati ibyo avuga ndimbati tuzakugirira imbabazi mu gihe ureberera Firidausi nk'abantu mwabanye na Sabe neza aya masaha ari mu mvune nubwo adakina kabumba atavita ari mu mvune nk'iyakimenyi yavunitse tubireba nk'umuntu nk'inshuti za Sabe nk'umuntu murimo gukora iki kugira ngo twifatanye n'umuvandimwe mu mvune afite nyuma yo gutsikira actually ngiye nta nubwo ndi inshuti na Sabe kabisa Sabe ntabwo mwaba inshuti wowe kubera biragaragara ko nawe ugira ishyaza ryawe ntago byahura rega twarakoranye 2018 ari bosi wanjye ariko guhuza ntago ndakubaza ikintu kirema ndanagufashe kazi nkuregere dumba ni gute wa prodinga amatiko atiko se hari ikibazo kirimo ibintu by'amatiko kirema arimo aranabivamo kubera yarongoye uzi impamvu se ndakubwira impamvu ntabwo bakigira content banshinje ko nkora amatiku urumva ariko mfa gufungura space dumba nkunze aba batipe nijye ubatunze urumva nanze gukora nzarya amafaranga ya lacrete nemere nkorope ariko mfa gukomaho ga space bagahita bacomekaho kubereka amatiku yanjye ariyo mu uploadinga kuri platform yewe ntabwo bihatonda rwose ko hari amafaranga yawe njye ndayarya rwose bishe dumba ahubwo nzagutema ryari yenda nahe oya guma uzamuhembe njyaho makane ngo sipesi zawe sinzikuramo amafaranga ngakuramo rwose agafaranga ndabizi ariko nyine rero basi mujye muvuga ko atari amatiku kuko amatiku twaba tuyafatanije ubwo mwaba mufatanije ibyaha amatiku biterwa na sipesi yariyo na kesi yariyo Sabe niyo yaba afite amafuti ngomba kumudefanda kumudefendinga nk'uko mwese mwarwanyije yago ndanga nguma muhagarara ku ruhande naranze yago muramuvuga ndanga yago muguma inyuma na Sabe nawe yambere kumudefanda bwo uretse no kuba inshuti no kutaba inshuti ngiye na mudefanda nk'umugabo mugenzi wanjye kandi nge ibintu bitanafatinya Sabe ndumba Gezaho. Oya, jewe dumba ntinyu umuntu, jewe dumba ntinya. Sinaze hari ukuntu abantu batinya, sibyo? Hari ukuntu umuntu agenda agatinya nta kintu utatinya, ushobora gutinya umuntu ufite imbunda, ushobora gutinya leta, ushobora gutinya ubuyobozi, ushobora gutinya iki? Ariko bro, muri showbiz yo mu Rwanda njyewe yaba ari abahanzi, abantu ndusha umutima ufatanya abantu ntagutinya nkurusha urukundo bro njyewe nagutinya nkurusha gukundana mana neva nkurusha gufatanya bishobora gufata amafaranga yawe ubundi muntu wowe utabishoboye njyewe muri showbiz yo mu Rwanda hari umuntu njyewe natinya mwese narabasuzugura nabakishijemo ijisho mwese ku murongo bishobora guhagarara imbere y'umuntu wese wo muri showbiz uwo ari we wese baba bande baragiye n'abamedi bose nkaguhagarara nkakubwira ijambo nshaka cyangwa nagutuka
kubera nagiye gusaba naho avuga ati nta gukubita nk'ingumi ngo nkagutuka. Okay, reka nibije kambibarize ikibazo mbere yuko tuva hanga. Urumva? Ndumba. Before we go, ndimaraza mu Rwanda bayine gukubita Chris izina Junior Giti mubimenye mubabwire. Ndashaka koze ikibazo Ndumba munsubize. Ni ikibazo bambajije mu kanya mu kiganiro ndimo kuri Radio DC. Ibi bintu bimaze iminsi Ndumba ndabizi nubwo uvuga ngo waruri mu biti ariko ndabizi ko abikurikiraniye hafi cyane. Na Clara ntaye nabonye. Clara naramuhamagaye. No, ntabwo ndi kuvuga ibingibi bya Sabe Mane, ntabwo ndi kuvuga ibingibi bya Sabe. Sagazi ndavuga muri rusangi. Ndavuga muri rusangi. Reka tubihere hirya, ntabwo ngiye kuzura kaba ariko tubihere hirya gato. Hirya gato ibyagiye biba abantu hajye bavuga ko bamenetse imitima. Tubihere hirya gatoya, ntabwo tubivuga detail. Ndumba. Utekereza ko hakorwa iki kugira ngo ibi bintu umwuka muzima ugaruke, business n'inyungu no gushyira hamwe bijye imbere kurusha iyi mitego, kurusha ibi bintu? Nakurikiye amagambo yakoreshejwe n'uyu mwana Nessa mu kiganiro twarimo kuri Space. Sinzira mwara gikurikiye ndatekereza baracyumva ngo abana yarabagungishije hajemo ibintu bibi, harimo ibintu bibi cyane, harimo ibintu ibi bintu. Warakurikiye amagambo ya Kejoni ugakurikira kuko numvise amagambo ya Kejoni, numva amagambo ya Kejoni ni wore second numva amagambo ya Patiko. It's okay ko wawundi wibutaje telefone ya Ben ariko manuje ejo bundi uje wemera nyine niba utazi ke John tuye tutwemera oya ke John ngita digitalista John naga rekiriraho oya nabwa ari we so Patiko paraza arashigikira kuko reka dufatira urugero nubwo ke John wize kuvuga izina ntabwo ari we naga ke John man urukumba urukumitanya na ikiriraho umusa next day. So, Ndumba Mane uratuma unubiza na mpura kutumikyo zanyi utachukaneza kandi ndashaka unsubiza. Vuga. Nkurikiye according ku bantu bose bavuze, yaba Nessa, yaba Kejon, yaba Patikope, urumva? Nabari abatipe bose bagiye bavuga, urumva? N'abandi bagiye uganiraho mu gikari ugasanga n'umuntu umaze igihe kirekire muri ibi bintu ariko akavuga ati bro, umutima uraremereye. Ndumba, I know you talk to a lot of people kandi bamenye bari muri ibi bintu igihe kirekire. Iyo urebye ubu burakari n'uyu mujinya wa murandura nzuzi n'uko kutumvikana kurimo. Haba influencer nkaba mufite izina rikomeye, mubona hakorwa iki kugira ngo hongere kuzura umuri? Oya, ariko ibyo ngibyo ni ibintu byoroshye. Like abantu ni ukwibanda ku bintu bishobora kuba ari biri positive, ibintu biri negative nyine tukabimenyereza, ibintu biri positive tukabimenyereza abanyarwanda bakabimenya ko like nibyo dukeneye. Kandi urabona ko abanyarwanda nabo bamaze kubihaga ibintu nyine byo kuguma aho ngaho, like tureba ibintu bibi abanyarwanda bishyizemo ko inkuru ari yo nzi. Nje ni kenshi nkanjye personally ugiye kureba inda ba abantu bazi ukuntu natangiye, like 5 years ago natangiye ndi umuntu nyine uza wikorera ubu video na postinga nka postinga nk'umwana uririmba nkavuga ati uyu mwana araririmba, nka postinga nkavuga ati uyu mwana akura neza. Ntabwo nari nzi gutukana, ntabwo nari nzi kuvuga amagambo bibishye, gusinari mbizi, ariko numvaga ko nari natangiye urugendo nyine ntagombaga kureka. Mvuga ati I have to make sure ko ibintu bindimo mbikora bikaba bifite itafari byakongera ku Rwanda. Ariko ugasanga ko icyo gihe nasanze hari habantu abanyarwanda bose barimo barariba badekati bakasuku, none ugasanga nanjye uje ngo ndimo nda promoting ibintu byiza, umuntu akaza akagusenya ukazinduka mu gitondo ugasanga akasuku afite live iriho abantu mara kuvuga arimo aragutuka ati cyadumba kirya kigitinganye niki niki, none ukabona like ntabwo ibi ngibi murimo muravuga ngo yagwa muri depression cyangwa basabye baba muri depression. Ibyo byambayeho cyane mani barimo barabinkora hano ugasanga like ngo urumva ugasanga bahuruje wowe urabizi bakazana abantu ngo sikubanguza. Eba Boskani akafata page Boskani azinduka mu gitondo icyo azinduka guzuya azinduka gutuka Ndumba, urumva? Noneho at the end nkavuga like okay nge ndimo ngamije neza, ariko ndabona kugira ngo niyo neza nyigereho ngomba kuvuga nk'aba bantu, urumva? Ngomba gucamo nanjye ntukana nziruka mu gitondo kasuku naza kambwira ati Ndumba wa muswera, nanjye nzuwa kuzinduka mbwira ati wa muswera, kandi nasanze bikora, urumva?
ibindi ko ninza mvuga muri ubwo buryo ndaza kuza nange umuntu antinye avuga ati ndumba araza kuntuka ninda nyiza nshireho ikintu kiri positive ariko abantu ni bake abantu bashobora kubirebera kureba kareba intego yanjye n'ikintu nshaka uretse ko abanyabwenge bo bashobora kuba barabibonye ariko natangiye jyewe ntinya gutukana sinumva gukunda umuntu nkanjye ufite uburere umuntu ufite urukundo naza nkakoresha ijambo gaswere man ariko kubera abanyarwanda bakunda uburetse ndangize kuri abantu abanyarwanda bakunda ibintu bihengamye mani nabaye uwundi muntu ubungubu kandi ngamije neza bro ngamije neza ariko ngomba gukoresha ayo magambo kubera niyo abakurura kugira ngo nze kubaha bya bindi urumva abanyarwanda nitwanga ibi bintu tukabyanga tukavuga ati no turabyanze turashaka ikintu turashaka urukundo turashaka ari no gisobanuro cy'ijambo big energy we want the energy that is big we want positive vibes turashaka ibintu bitari mu rwango turashaka ko n'abainfluencer bose batangira kuzajya bakoresha amagambo meza uvuge ikintu kiri positive abantu urebe comment 500 man niba hari ikintu kibi kibaye none umvuye ko ari kuri kwa shashaketi arimo shashaketi yari ya posting ifoto abantu ngira ngo kuva bamuvuga nabi kuva twarabonye ka ka video usa nyine nibwo bwa mbere ngiye akoze post kuri noza kuri page ye ugasanga like banita pendo bande amazina manini bose bateye muri comment barimo baravuga ngo we love you batari basanzwe bamutereraho comment ariko ubu ngubu barabizi ko nyine yandagajwe yageze hari aba video zagiye hanze that's why nyine umuntu bagomba kumufata ariko they are coming late barimo baraza bitinze bakabaye baramenye ukuntu bagomba gufata abantu iyo uvuze ikintu kiza support ariko njyewe niyo mvuze n'ikintu kiri mu bwenge usanga umu influencer wanjye aribwo ateye comment kuri page yanjye akavuga ngo ngo wewe ugize umunyabwenge kubera navuze ikintu kiri positive rero aba influencer nicyo kintu bagomba gutangira gukora bagomba gutangira kumenyereza abantu kubaha ibintu biri positive ribu ishobora niba na leta ishobora ama YouTube yafunge batangire bundi bushasha ushyiraho ikintu kiri negative out bamu closing otherwise ibingibi nibyo tuza guhoramo abanyarwanda bamenyereye ibintu biri negative nje nimuzandebe gutya mwibaze ngo mwunyite ngo ngiye ngomba ni igicucu nibyo muba mushaka nje ntabwo ndi uwo muntu mani nje ntabwo ndi umuntu uvuga ibintu za gaswere uzahure nanjye mani uzahure nanjye mu buzima busanzwe nunyumvaho ijambo ngo gaswere njyewe wallahi uzamfate cyangwa ugende ukore icyo ugende unyike ntayo magambo sinyakoresha but because abanyarwanda ari ukumumeze mani kandi njyewe ntabwo nzava ku kintu nihaye amugana still uburyo bwose inzira zose nagize nzagicamo nzavuga gaswere kugeza ubwo muzazanga izo mukunda ibi nibyo mukunda Dumba sinzi niba mwumvishe amusore kuko anagukanda ku marangamutima yawe ariko reka nkubwire sinzi niba ubyumvishe Clément so urabona ibi bibazo Dumba yahuye nabyo nanjye nibyo nahuye nabyo nanjye naje mvanaho violence ariko nkoresha indi violence ngiye byangizeho n'ingaruka ariko njye nateye intambwe ndavuga nti okay enough is enough ntekereza ko ijwi ryanjye ryarumvikanye aho bigeze iyo violence nakoresheje nkababaza imitima ya bamwe amuhe tuse I'm sorry ninjiye muri space y'ibihumbi bitatu nsaba imbabazi buri wese wakomerekejwe n'amagambo nakoresheje Dumba ibyo ngibyo byo nubwo ukoresha iyi ngiyi ibi ngibi ukoresha ni mechanism of defense nkuko ubitubwiye so njye ndashaka gusaba ikintu kimwe murabyumva mute habayeho hashtag y'aba ba influencer hakabaho hashtag sinzi uburyo yakorwamo hashtag yo gusenya izi negativite zabanje tugashyiraho hashtag iri positive tukareba niba noneho uretse n'abanyarwanda Godfather uretse n'abanyarwanda bo kubo bakunda ibintu bibi aba influencer nabo ngira ngo ni man abanyarwanda ntabwo bakunda ibintu bibi ahubwo bo nibyo tubaha banzurebe Clément ibi bintu birimo hano mu ba influencer banyu ugasanga mani mwese muri ubunyamashari mwese muri ubunyamitima mibi mwese muri ubuntu sinzi ahantu mwavuye urumva n'ubu ngubu niyo navuga ijambo ryiza ubu ngubu niyo twavuga ngo dutangiye hashtag bavuga ngo abo ni bande bayitangiye
habo ni bande aba yumva ari bugomba kuyitangira talk about who no I talk about that ibyo ngibyo na bisi n'ubiyumva bisi n'ubiyo by'abandi ariko babyumva uravuze Bagatanga, bakabanza kubakoropamo ibintu bya negative n'aba badumba bari hanze aho bakabatumira bose mukaza mu Rwanda hano muri Canada dufite umuryango duvese ya kudutumira abanyarwanda tukagira naha ngaha twabikora naha abatumira bakabanza bakababwira niki cyo gupostinga niki da posting ugipostinga ryari byagenze bite se abanyarwanda ubaha ibiki bigenda bite ubaha ibyiza ntibabireba ibyo ni ibintu yo kuba turi baraduhaye internet ni iki bashaka ko tubabaye igihe byo murangira bivuga buri munsi umva ikintu msaba dumba ikintu ndi kwisabira ntabwo elegant ntabwo impinduka baravuga ngo one man can change the world let's do this twitter ivuga ngo ntawa bitangije uko turaga why don't we do that hashtag gitangire nge zayi supporting njewe nayo byo bibintu nge nacyo bintwaye nge gukora ikintu ineza nge nakintwaye dutangire no nta mpamvu ivuga ngo bitangire nkuko turi kuganira hano reka dufate uyu mwanzuro icyo kintu kibeho habeho iyo hashtag ibeho abazayijoining abatazayijoininga twe tuyikomeze kandi wowe wari uri hano urimo uravuga ngo big energy ngo ni agatsiko uruzi ko big energy aricyo bimeze nk'ibyo urimo uravuga ariko yago nawe yavuze ngo big energy ni ugukundana ni ugukorera hamwe ni ukureka amashari ni ukugira iki yago arabitangira ubu turimo turabyita agatsiko njyewe ibyanjye ndabitangira iki bya yago biguye aho ngaho rero nicyo kibazo urikumva ntabwo nshaka gusubira inyuma kandi naravuze ko ntazakora comment kuri iki kintu sibyo ni ukuvuga ngo big energy ni izina ryiza sibyo ifite definition nziza nibyo yago yavugaga byari byiza ariko byari bitandukanye nibyo asohoraga cyo tubonete ni byiza nibyo zina ni byiza ntabwo byari bitandukanye nibyo yasohoraga byari bitandukanye dumba like niba byari bitandukanye nibyo yasohoraga disikiri babazi tureke kujyaho ngaho sibyo tureke kujyaho ngaho ariko noneho habeho iyo hashtag nziza muri kubyumva habeho iyo hashtag ndabyivuga gute maybe we can do it none tukayishyira hari abantu bakanayisesengura I think I have mwese mfite nimero zanyu hakabaho gutegura icyo kintu tukagizeza ngo avuga ati okay iyi hashtag tuyiteguye byagenda gutya we can work as a team icyo kintu kikabaho iyo hashtag ikabaho tugatangira natwe iyo nkundo yo kuvuga ati okay niba dumba yaraje mu miha yaraje agasanga ishusho ihari iteye irtya akavuga ati no kugira ngo mbashe gusurvivinga ngomba kwambara iri koti sibyo kugira ngo nze facing ifata ku mavuta haza nisize irangi akambwira ngo coming for you nkamubwira waiting for you sibyo ariko muri ibyo byose nkajya gusanga bimwe naje kwamagana namaze kwambara umwambaro nk'uwo dumba yamaze kwambara amakabutura yabo yasanze gutyo ariko ntabwo dumba aravuga ko atari we mwenda umukwira afite indi size yambara y'urukundo n'ubumuntu n'ibindi nk'ibyo why don't you work together noneho bya bindi izi mekanizme defense twagize zatumye du survivinga kuri izi platform tuziyambure kuko sibo twebwe reka godfather reka ngo ibyo biboro nibo bimenyesha bikuri ku mutima reka nkwereke godfather uri umuntu wa mbere nzi ufite amatelefoni y'abantu baba influence reka kuvugira kuri live ugenda uhamagara buri mu influencer umubwira ati ndumva iki ngiki twagikora umubwira ibyo ngiye kiki nacyo ni ide nziza kabisa umubwirire muri DM umubwira ati ndumva iki twagikora uhamagare dumba uhamagare discipline uhamagare mutesi jori uhamagare nitapendo uhamagare boss ufite nimero zabo uhamagare n'uzo ubwati ndumva iki ngiki twagikora ibyo bintu nibabye barabibona barimo barabikora umusabe umubwira ati nu postinga shira hashtag urebe niba baza kubyemera ndakurahiriye nubona aba influencer babiri ba postinga bagashyiraho iyo hashtag uze nzaguha igihumbi why nzaguha ibyo
niyo mpamvu navuze ati ibi bintu kubiko koze imana ingenza abantu ngenza abantu bro none dumba wowe abanyarwanda narabize bro none dumba wowe hashtag wayikoresha nge nayikoresha kubera nubundi ibi bintu ndabikora okay. Nge ndu umuntu urundi usanga usupport disclaimer yo hashtag wayikoresha nge cyane rwose disclaimer mereka namwigishije umutima muzima ntabwo rero dukeneye ntabwo dukeneye abandi barenze mwe abo barahagije if one man can change the world abo barahagije dumba rabaye kuba ashobora guhindura ibyo byose umutima wa dumba umwe urabaye kwa abandi bose ba dumba buri ha okay anyway urashaka ubugurashakiye hashtag kuya ya gutwara yego rero ndashaka kubasezerera nkajyana umwana ku ishuri umaze kudukora amafaranga umaze kutuvana amafaranga uzako uzishira inzu gatatu kutarubaka wabuzwa n'iki kudusezerera umutima umuvura amasaka yagukarura tugwaye content tugwaye ikiganiro uri kudusezerera n'aso we ushaka kujya kurara hano wewe godfather ngiye kujyana umwana ku ishuri umugore ameze gute disi